Isomo rya mbere. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Igihe kiregereje, uwo ni Uhoraho ubivuze, maze nzagirana isezerano rishya n'umuryango wa Israheli n'uwa Yuda. Rizaba ritandukanye n'iryo nagiranye n'abasekuruza babo, igihe nabafataga ukuboko nkabakura mu gihugu cya Misiri. Bo bishe isezerano ryanjye, uwo ni Uhoraho ubivuze, ariko jye nakomeje kubabera umutegetsi. Dore iryo sezerano nzagirana n'umuryango wa Israheli nyuma y'iyo minsi, uwo ni Uhoraho ubivuze, amategeko yanjye nzayabacengezamo, nyabandike mu mutima, bityo mbabere Imana nabo bambere umuryango. Ntibazongera kwigishanya bavuga ngo menye Uhoraho, kuko bose bazaba abanzi, uhereye ku muto kugeza ku mukuru, uwo ni Uhoraho ubivuze, nkabababarira ubugome bwabo, sinongere no kwibuka icyaha cyabo ukundi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Isomo rya kabiri. Isomo ryo mu ibaruwa yandikiwe Abaheburayi. Bavandimwe, mu gihe cy'imibereho ye yo ku isi, Kristo ni we wasengaga atakamba mu miborogo n'amarira, abituro washoboraga kumurokora urupfu, maze arumvirwa kuko yagororokeye Imana. Nubwo yari mwana bwose, ibyo yababaye byamwigishije kumvira, maze aho amariye kuba intagereranywa, abamwumvira bose abaviramo isoko y'ubucungurwe bw'iteka. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Nahabwe ikuzo Nyagasani. Muri icyo gihe mu bari baje gusengera i Yerusalemu ku munsi mukuru harimo n'Abagereki, begera Filipo wari uw'i Betsayida ho muri Galileya, baramwinginga batinya kubaha, turashaka kubona Yesu. Filipo nawe ajya kubibwira Andreya, Andreya na Filipo bajya kubibwira Yesu. Yesu abasubiza avuga ati, igihe kirageze cyo kugira ngo umwana w'umuntu akuzwe. Ndababwira ukuri koko, imbuto y'ingano itaguye mu gitaka ngo ihugute ikomeza kuba yonyine, aho ihuguse yera imbuto nyinshi. Ukunda ubuzima bwe arabubura, kandi uwanga ubuzima bwe muri iyi si azabukomeza kugeza mu bugingo bw'iteka. Ushaka kumbera umugaragu nankurikire, maze aho ndi aba ariho umugaragu wanjye azaba. Byongeye ungaragira Data azamwubahiriza. Ubu ariko umutima wanjye urahagaze, mvuge iki se? Dawe iyi saha uyinkize? Nyamara nzi ko ari cyo cyanzanye kugeza kuri iyi saha. Dawe iheshe ikuzo. Ni uko ijwi rituruka mu ijuru riti, nihesheje ikuzo kandi nzakomeza kuryihesha. Abantu bari bahagaze aho kandi bari bumvise baravuga bati, ni inkuba ikubise. Abandi nabo bati, ni umumarayika umuvugishije. Yesu arabasubiza ati, iryo jwi mwumvise si jye rivugiye, ahubwo ni mwebwe. Ubu rero igihe cyo gucisha urubanza kirageze. Umutware w'isi agiye gusukwa hanze, nanjye nimara kwerezwa hejuru y'isi nzareshya bose mbiyegereze. Ibyo yabivuze yerekana urupfu yari agiye gupfa. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Uragasingizwa Kristo. Amategeko yanjye nzayabandika mu mitima. Bavandimwe, ko twagiranye na Yesu isezerano rishya, amategeko akaba agomba kutwandikwa mu mitima. Ese turi ku kihe kigero mu kuyakurikiza muri iki gihe turimo? Muri iki gihe abantu birwanaho bashakashaka ubuzima, bakaba batatinya no kwica amategeko kugira ngo baramuke,
kandi izatubwira ngo uzahara ubugingo bwe azabubona naho uzakomera ku bugingo bwe azabubura. Nimwumva aka gakuru. Kera hari abakobwa babiri b'inkurikirane, uwa mbere arashaka abyara abana batatu, uwa kabiri nawe arashaka abyara abana babiri. Muri iyo minsi abagabo babo bafatira urugendo hamwe batega imodoka, iyo modoka iza kugira impanuka bombi barapfa. Hahita haboneka umugabo wari umukire aza kureba nyina w'aba bana batatu, ubwo ni umukobwa mukuru, aramubwira ngo imera tubyarana umwana umwe, ndaguha inzu nziza, ndaguha na miliyoni 70. Ahita amubaza ati se none nta wundi mugore ufite? Mugabo arasubiza ati mfite undi mugore twasezeranye, ariko ibyo nabigukorera ku ruhande nta kibazo byateza. Uwo mugore yari akiri muto afite imyaka 26, ahita ajya kureba padiri aramusobanuza ati se mbigenze nte ko hari umuntu wiyemeje kumfasha nkarera abana banjye nkabona ibyo ndya kandi singira ikibazo muri iyi minsi umugabo wanjye yapfuwemo. Padiri aramubwira ati oya ntubikore, waba ukoze icyaha cy'ubusambanyi, kuko nk'uko Imana ibivuga, icyo Imana yafatanyije umuntu ntaka gitandukanye, waba ushatse gutandukanya umugabo n'umugore we wa mbere w'isezerano. Uwo mugore arabyemera ati afite umutima unyuzwe, yemeza gutungwa n'ibyo yaruhiye n'ibiciye mu mucyo. Muri iyo minsi uwo mugabo abonye ko uwo yamunaniye ajya gushaka murumuna we, noneho murumuna we wahita abyemera, yubakirwa iyo nzu, ahabwa izo miliyoni, ashingirwa iduka, atangira imirimo ye nk'umuntu w'umukire. Hashize nk'amezi atatu umugore w'isezerano aza kubimenya, arakarira uwo mugore ushaka kumutwarira umugabo, yumvishe n'ibyo umugabo yamukoreye byose ararakara cyane, ahita amushakira uburozi bwamuhinduye umusazi wo gutoragura amashashi. Nuko za miliyoni, inzu n'indi mitungo yari yahawe n'umugabo barabigurisha bashaka kumuvuza, ariko ntibyagira icyo bitanga. Nyuma yaho bagurisha n'ibyo byari basanganywe, ariko aranga ntiyakira. Singe wahera, uzakomera ku buzima bwe azabuhura, naho uzaba hari ubuzima bwe azabuhorana. Ese wadusuzuma mu buzima tubayemo muri iyi si, yasanga ibyo dufite dukesha kuba byaraciye mu mucyo ari bingahe? Bavandimwe, nubwo iminsi iruhije nubwo ibihe bigoye, dusabirane kugira ngo twumvire Imana nk'uko Yesu Kristo yayumviye, twemere ibiciye mu mucyo, amategeko twanditse mu mutima, icyo tubuza tujye tukireka, icyadutegeka tujye tugikora, nuko twizihire Imana muri iki gisibo, bitubere igikorwa cyiza, duteyemo intambwe. Nyagasani Yezu nabane namwe.